Post-traumatic stress disorder ni indwara yo mu mutwe iterwa n'ihungabana rikabije rishobora guterwa no kunyura mu gikorwa cy'akababaro, urupfu, ihohoterwa, ubwicanyi, jenoside cyangwa impanuka ikomeye. Iyi ndwara igira ingaruka zikomeye cyane ku mitekerereze ya muntu ndetse no ku mibereho ye ya buri munsi. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life, ikiganiro mukurikirana hano buri munsi kuri Muhire Psycho Actor. Uno munsi rero ni mu gace twahariye kuvuga ku bijyanye n'uburwayi bugiye butandukanye bwo mu mutwe, kakaba agace tubagezaho buri wa gatatu w'icyumweru. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe indwara ya post-traumatic stress disorder, PTSD cyangwa se nyine mu kinyarwanda ni indwara twakwita nk'ihungabana. Njyewe bakusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire Psychologist. Ndakubutsa ko ushobora gukora subscribe tukajya tubana mu biganiro byose tugenda tubategurira tukabagezaho. Ni buri munsi kuri channel yanyu ya Muhire Psycho Actor, tugaruka cyane ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire muri rusange. Mbahaye ikaze. Nubwo ubushakashatsi bwakorewe muri Amerika bugaragaza ko 6% by'abaturage bagerwaho n'iyi ndwara ya PTSD mu buzima bwabo, muri Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'u Rwanda by'umwihariko rurimo, imibare ntiramenyekana neza bitewe n'uko abantu benshi batitabira serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe uko bikwiye. Gusa nubwo bimeze gutyo, hari ibimenyetso by'indwara ya post-traumatic stress disorder nk'uko bisobanurwa mu gitabo DSM-5. Iki kikaba igitabo cyifashishwa n'inzobere z'abaganga bizi iby'imitekerereze ya muntu ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe muri rusange. Ibimenyetso bya PTSD cyangwa se post-traumatic stress disorder ubundi bigabanyijemo ibyiciro bigera kuri 4. Hari icyiciro kizwi nka intrusion cyangwa se kwinjirwamo n'ibitekerezo bibi. Ahangaha hazamo kwibuka buri kanya ibyabaye, nko kurota inzozi mbi cyangwa se kugarukwamo n'ibitekerezo bibi. Harimo kandi gufatwa n'ibitekerezo cyangwa se kwibwira ko ikintu kibabaje cyongeye kuba. Ibingibi ni ibizwi nka flashbacks. Hazamo kandi kugira igihunga gikabije iyo umuntu ahuye n'ikintu cyibutsa ibyabaye, nko kubona habereye ibintu runaka cyangwa se umuntu bihuriyeho. Muri iki gice kandi hagaragaramo ibimenyetso bijyanye no guhinduka k'umuvuduko w'umutima, gucika intege cyangwa se kuribwa mu mubiri iyo wibutse ibyabaye. Ikindi cyiciro cya kabiri ni icyiciro kizwi nka avoidance cyangwa se guhunga, kwanga kuganira cyangwa se kwibuka ibyabaye. Ibi nabyo biza muri iki gice. Hazamo kwihunza abantu, ahantu, ibikorwa cyangwa se ibintu bifitanye isano n'ihungabana ryabaye. Muri iki gice cya avoidance kandi niho hagaragaramo ibindi bimenyetso nko kwirinda amarangamutima cyangwa se ibimenyetso by'umubiri bijyanye n'ibyabayeho. Igice cya gatatu kigaragaza ibimenyetso by'indwara ya post-traumatic stress disorder ni impinduka mbi mu mitekerereze n'amarangamutima. Ahangaha hagaragaramo ibimenyetso nko kwibagirwa igice cy'ingenzi cy'ibyabaye, kwigaya cyane cyangwa se gutekereza nabi ku bandi n'isi yose muri rusange, nko kwibwira ngo ntacyo ndicyo cyangwa se isi ni mbi. Muri iki gice kandi hazamo ikimenyetso cyo kumva ari wowe nyirabayazana cyangwa se nyine gushinja abandi ku byabaye. Hazamo kandi kunanirwa kwishimira abantu, kwiyumva nk'uri wenyine. Hakazamo yewe no kunanirwa kugaragaza ibyishimo, urukundo cyangwa se impuhwe. Kugira ubushyamirane mu mitekerereze ndetse no mu mibanire nabyo ni ibiranga cyangwa se n'itsinda ry'ibimenyetso biranga umuntu ufite indwara y'ihungabana, post-traumatic stress disorder. Ahangaha rero niho hazamo gutekereza ko hari ikintu kibi kiri hafi kuba. Ibi ngibi bizwi nka hypervigilance. Hazamo kandi kunanirwa kwibanda ku kintu kimwe, concentration. Hakazamo no kurakara byoroshye ndetse no kugirira abandi nabi. Hazamo kandi yewe no kwitwara nabi cyangwa se kwangiza ubuzima bwe ubwe. Aha ni naho hazamo kugira ibibazo byo gusinzira. Ushobora kuba wumvishe gutya ariko ukibaza ute se bundi ibi ngibi bisuzumwa bite? Hari uko rero PTSD cyangwa se post-traumatic stress disorder isuzumwa iyo umurwayi cyangwa se iyo uyirwaye agiye kwa muganga. Mu rwego rwo gusuzuma ino ndwara ya post-traumatic stress disorder PTSD, inzobere mu buzima bwo mu mutwe zikoresha igitabo nk'uko nabivuze haruguru cya DSM-5.
kigaragaza ibipimo n'ibimenyetso bigomba kugaragara cyangwa se kugenderwaho mu kwemeza uburwayi runaka bwo mu mutwe. Ibipimo biba bisabwa rero kugira ngo hemezwe ko umurwayi afite ino ndwara y'ihungabana cyangwa se PTSD ni ukumera nabi cyangwa se kugira igikomere ku bikorwa bihungabanyishije byabaye nko kurokoka impanuka, ihohoterwa cyangwa se nyine kubona undi abikorerwa. Ikindi kigenderwaho ni ukuba umuntu agaragaza byibura ikimenyetso kimwe cyo kugira ibitekerezo bibi, ikimenyetso kimwe cyo guhunga, ibimenyetso bibiri by'impinduka mbi mu bitekerezo ndetse no mu marangamutima, n'ibimenyetso bibiri by'imitekerereze yihuse cyangwa se ubushyamirane. Ibi bimenyetso bigomba kumara byibura ukwezi kumwe. Bigomba kandi kugira ingaruka ku buzima bwa buri munsi, urugero mu kazi, mu muryango cyangwa se nyine mu mibanire rusange. Ntibikwiye kandi kuba biterwa n'ubundi burwayi cyangwa se nyine gukoresha ibiyobyabwenge. Ushobora kuba utangiye kwibaza impamvu n'ibitera PTSD cyangwa se ihungabana. Ubundi PTSD cyangwa se Post Traumatic Stress Disorder iterwa no guhura n'ibikorwa bibi bibabaje bikomeye cyane, ariko si abantu bose babinyuramo bayandura cyangwa se barwara ino ndwara. Hari mbese abashobora kunyura mu bikorwa bikomeye byabakomerekeje cyangwa se byitwa nk'ibyabakomeretsa, ariko ntibagire ino ndwara bitewe n'ubudahangarwa cyangwa se ubudaheranwa bifitemo ubwabo. Hari ababa bafite ibyago rero nanone kurenza abandi. Kuba umuntu yarahuye n'ihungabana mbere bishobora kongera ibyago. Kuba afite amateka y'indwara yo mu mutwe nabyo bishobora kongera ibi byago. Kuba nta muryango cyangwa se inshuti zimuba hafi nabyo bishobora kongera ibi byago. Gukoresha ibiyobyabwenge bishobora kongera ibi byago ndetse cyane. Abagore bayigaragaraho cyane kurusha abagabo. Ibi ngibi ni ibyasohotse mu bushakashatsi. Reka noneho mbabwire uburyo PTSD cyangwa se Post Traumatic Stress Disorder ishobora kwigaragaza. Hari icyitwa Complex PTSD. Iyi ngiyi iterwa no kunyura mu bikorwa by'ihungabana byikurikiranya igihe kirekire cyane cyane mu bwana. Hari izwi nka PTSD yatinze kugaragara cyangwa se Delayed Expression PTSD. Iyo ibimenyetso bitangiye kugaragara nyuma y'amezi 6 biyo byitwa ko PTSD yatinze kugaragara. Hari kandi PTSD ifite ibimenyetso byo kwitandukanya, ibizwi nka dissociative subtype, harimo kumva ko utari mu mubiri wawe. Ibi ngibi bizwi nka depersonalization cyangwa se kubona ibintu nkaho atari ukuri, derealization. Ushobora gutangiye kwibaza utese ubundi ino ndwara ivurwa gute? Ino ndwara ishobora kuvurwa hakoreshejwe imiti. No kuvuga ngo ishobora kuvurwa hifashishijwe imiti igiye itandukanye iri mu bwoko bwa antidepressant. Iyi miti ituma ubwonko bwongera kugira ihindagurika ryiza mu marangamutima, ibyiyumviro ndetse n'ibitotsi. Si imiti gusa ikoreshwa kandi, ahubwo hanakoreshwa cyane cyane ibiganiro bivura, psychotherapy, bikaba ibiganiro ugirana na muganga w'inzobere cyangwa se ubizobereyemo mu kuvura ibibazo bitandukanye byo mu mutwe. Bumwe mu buryo bukoreshwa hari nk'ubuzwi nka Cognitive Behavioral Therapy, ibizwi nka CBT, uburyo bwo gufasha umuntu guhindura ibitekerezo bibi kuri we cyangwa se ku byabaye. Hari ibizwi kandi nka Cognitive Processing Therapy, CPT, ndetse na Exposure Therapy, aho umuntu asubizwa mu byabaye akabifashwamo buhoro buhoro. Hari ibizwi kandi nka MDR, Eye Movement Desensitization and Reprocessing. Ubu bukaba uburyo bwo gufasha ubwonko kongera gutekereza ku byabaye mu buryo butababaza. Si ibyo gusa kandi hazamo n'ibizwi nka Group Therapy, aho abantu benshi bahuriye ku ngaruka z'ihungabana bafashwa bari hamwe, mbese abantu baba bahuje ikibazo. Si ibyo gusa kandi umuntu ashobora gukora, ahubwo nawe ubwe ashobora kwifasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi, harimo nko kumenya gufata umwanya wo kwiha agaciro ndetse no kumva, gukora imyitozo ngororamubiri mu matsinda y'abahuye n'ibi bibazo, ndetse no kwirinda ibiyobyabwenge no kunywa inzoga. Byose bishobora kugira umusingi ukomeye cyane byubaka mu rugendo rwo kumera neza ndetse no gukira kw'ibikomere biba byarakubayeho. Ndimo gana ku musozo w'iki kiganiro. Ihungabana rishingiye ku bikomere by'umutima si igisebo. PTSD cyangwa se Post Traumatic Stress Disorder ni indwara ivurwa igakira. Ni ingenzi rero kumenya ibimenyetso byayo ndetse no gushaka ubufasha hakiri kare, kubera ko abaganga babizobereye barahari kandi biteguye kugufasha. Muri make nta n'umwe uri wenyine.
Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life, ikiganiro mukurikirana hano kuri Muhire Psycho Act. Nimba kino wagikunze kura like, ukore subscribe nimba uhageze bwa mbere, cyangwa se nyine nimba wananayikoze kumana natwe ndetse udusangiza abandi kugira ngo dukomeze kwaguka ndetse dufashanye. Ndabibutsa ko tubahuza n'inzobere mu by'ubuvuzi, mbese ubuvuzi bwo mu mutwe cyangwa se n'ubundi bujyanama ku bijyanye n'imibanire. Byose nta handi wabisanga. Urebe nimero tuba twasize aho ngaho, uzatwandikire cyangwa se uduhamagare wayo ukeneye ubufasha runaka, tuzagufasha. Njye wakusanya